Inkuru yacu y'uyu munsi tuyitangiranye n'umugore wari utwite inda nkuru arimo arirukanka cyane, inyuma ye hari umugabo ufashe imbwa yarakaye cyane arimo ayimushumuriza ari kuvuga ati hagarara aho ngaho ikurye. Umugabo arangije abonye ko imbwa itari kumugeraho neza, arangije aravuga ati reka nze nyikuremo umugozi sha, ndabona itari kukugeraho, nirangiza ikurye. Ati hoshi genda irukanke ugende umufate umurye umurangize. Gusa uwo mugabo wari urimo urakora ibyo ngibyo ari umugabo w'uwo mugore. Hejuru aho ngaho bari hari umugore uri gukora amasuku hejuru y'umuhanda, yarabibonye arangije ahita ahamagara wa mugore aramubwira ati zana ukuboko nkutabare. Wa mugore nawe yagerageje kwirwanaho arurira, arangije amuhereza ukuboko aramwuriza abasha kuba yamutabara. Atwite inda nkuru cyane, gusa byagenze neza muri uko kumwuriza aryamiye ya nda arimo.